Aka karirimbo nkatuye abantu bose batagiye mu gikombe cya Guma Guma. Gitoko naramubajije se, Gitoko kutagiye muri Guma Guma, ngo wapi sha, biriya ni iby'abapeti, ngo ntegereje cya wisiki, ngo ntabwo yajya mu gikombe cya Mützig. Robert nango yanze kujya muri Guma Guma, ngo ategereje igikombe cya Primus nako cy'urwagwa umunsi bagishyizeho. Ahantu hamwe banze kujya muri Guma Guma, ngo biriya ni iby'abana, ngo badazadushyirireho icy'abakuru, barashaka icy'urwagwa. Pa President episode 3, episode ya kangahe? Urakoze cyane. Mwibuke neza, iyi ya gatatu yarangije umusore perezida yabatumije bariwe gusa. Uyu musore atangiye kwibuka nyina na se bakoraga hano hantu, kandi nyina na se bari abaganga, bari abantu ba scientists, abantu bakora ubushakashatsi ku bisasu bya kirimbuzi. Umusore hano niwe yibukiraga, yibuka ko hano hantu yigeze hagera na kera ari akana gato. Ubu watangira kubyibuka nanone, ubu badushubije inyuma mu ncamake za ya yindi ya mbere, episode ya mbere nako ya kabiri. Ni ikibazo cye mugenzi we yaramubajije: "Ndakeka nigeze mba hano hantu." Ngo iki? Ryari? Aramubaza ngo ryari. Mwibuke ngo ubwonko butangiye kumuha: "Ntabwo mbyibuka neza, ariko nigeze ngira hano hantu." Werekera gukina hano, perezida agiye kuza, yaduhamagaje ngo bakiri aho hari ushinzwe protocole, perezida ari mu nzira araje. Abasore bakimara kuvuga ayo magambo, atangira kwibuka nanone ibindi: "Banyita Juni Park, ndashaka kuzarinda igihugu nkamera nka Superman." Umusore atangira kwibuka umukobwa yapfuye kumubwira gusa ngo perezida araje. Atangira kwibuka noneho ababyeyi b'ukuntu bapfuye bagonzwe n'ikamyo, bari abaganga bakora ubushakashatsi. Korea y'Amajyepfo yenda gukora ibisasu bya kirimbuzi, abaganga baricwa. Umusore atangira kwibuka byinshi, ibuka n'ikamyo bagonga, niko ababyeyi be bapfuye. Agomba kuba yarakuze ari imfubyi, yinjira igisirikare. Yewe, ni ikibazo cye wa mukobwa ushinzwe protocol ya perezida, protocol: "Yewe, hari ibyo nibutse, nigeze mba hano hantu kuva na mbere." "Yewe, umeze neza ko mbona ubira icyuho?" Umusubirizo. Ndakeka afite ubwoba, ni ubwa mbere agiye guhura na perezida, nibwo bwoba afite. Mutuze, perezida ni umwana ni umuntu nk'abandi. Yego, nuko atanga amatungo gusa, agakoresha na kaburimbo, ariko ni umuntu nk'abandi. Hashize ingahe? President: "Ah, murakaza neza." Abasore baramutabaye, mwibwe mu matora. Buri umwe yarivuze: "Nyakubahwa, tunezezwa no kubabona, mwakoze akazi keza umunsi w'ejo." Abandi bati: "Nyakubahwa, twe twakoraga akazi kacu, nta n'impamvu yo guhura nawe muri aka kanya tubona." Muri bamwe amashinzwe umutekano wanjye cyangwa National Guards? Abajepe: "Nyakubahwa, turi bamwe mu ikipe ya NSS." "NSS?" "Nyakubahwa, reka ndaza gusobanurira abasore, wibabaza byinshi, ndakubwira ibya NSS." Ni umujyanama wa perezida wahise abivuga, ni umusaza, ngo ndakubwira ibya NSS. Abo basore bibabwira byinshi, batunguwe nuko perezida atazi iyo kipe bakorera ya NSS. We bisa naho perezida ibya NSS atabizi. Urumva bishoboka? Ni umuryango ukomeye, NSS ni umwe mu miryango ishinzwe umutekano muri Korea y'Amajyepfo. Uyu yakomeje kugenda yibaza perezida, nta bindi byabayeho, hasigaye bamusobanurira NSS ko ikora. "Nyakubahwa, NSS nanjye sinari nyizi, nibwo nayimenyesha ubundi gusa. Ni umuryango washyizweho muri za 76, 1976. Ikipe yacu ishinzwe amabanga, aribo bakora mu buryo bw'ibanga, bakomeje gukora akazi kabo, ariko dusanga CIA y'Abanyamerika ikomeza kutwinjirira cyane. Mu buryo bwo kugira ngo tuyirinde amabanga yacu, twari tubizi neza ko n'inyubako yawe nyakubahwa batangiye kuyikurikiranira hafi. Gusa nanone perezida waje usimbura yendaga kubaka ibintu bisa naho natwe twakwigirira igisasu cya kirimbuzi, Korea y'Amajyaruguru itazongera kudukanga. Dukeka ko Amerika tugomba kuyibihisha, nibwo umuryango wa NSS, ikipe y'abasore b'abakomando, yashyizweho mu buryo bw'ibanga. Niyo mpamvu tujya kurema ibyo bisasu bya kirimbuzi, NSS ariyo yagombaga kuba igomba no kuyobora icyo gikorwa n'uburyo bwo kukirinda. Gusa nanone nyakubahwa, ni ikipe y'umutekano ikora mu buryo bw'ibanga mu gihugu cyacu. Umuntu witwaga Kiki muri 96 yishwe na NSS, uwo yakoreraga Korea y'Amajyaruguru. Abicanyi ba Korea y'Amajyaruguru bose twapanze, NSS iragendera barangiza. Uko amuganirira, twe nibyo turora. Nakoze mu iperereza mu myaka 12, bishoboka bite ko nigeze menya NSS icyo ari cyo?" Muzehe, urabona twarinze kugira ngo NSS hatagira uyimenya, ku buryo n'abakoraga hano mu butasi bw'igihugu cyacu batigeze bayimenya. Uyu munsi nyakubahwa wagize amahirwe yo kuyimenya kubera ko yagutabaye, kubera ko NSS ikoresha ibikoresho by'abanyamahanga, n'iby'Abarusiya birimo, n'iby'Abayapani tubitinya, n'iby'Abanyamerika, ndetse n'Abajapani ntabwo bazi ko NSS iriho, ikoresha ibikoresho byabo. NSS, ikintu ugomba kumenya nyakubahwa, ni ikipe rwose ikora akazi neza, nawe wabyiboneye. Bakora inshingano zabo neza, iyo bibaye ngombwa binjira naho bitabareba, ariko bagatunganya akazi n'umutekano w'igihugu. Arangije gusobanura perezida vayo, ni muzehe Matama ngo yahageze, akubita na wa mukobwa ushinzwe protocole ya perezida: "Byagenze bite? Hari icyo amenye?" "Ntabwo ari ibyo. Umugabo nk'uriya kugira ngo azafate umwanzuro bigomba igihe kirekire. Nakubaza ngo NSS iramuka ikomeje, ntubitekerezaho cyane, ndabumva rwose, uhita umusubiza ngo nyakubahwa, NSS iriho kubw'inyungu zawe." Bigaragara ko NSS abangaba bayishyigikiye, perezida atazi n'ibyo ari byo, gusa agomba kumwumvisha. Yakomeje kwibaza kuri iyo kipe, hari inzego z'ubutasi, hari corps de force, inzego ni nyinshi, NSS ntabwo yari ayizi. Umusore uko yakicaye yatangiye kwibuka byinshi. Mwe umusore ngo nawe akorera NSS, yibuka noneho neza akiri umwana, we na nyina ikamyo yarabagonze, maze havamo umuntu mu ikamyo araza arabarasa. Umusore ntabwo akiryama, arimo arabitekereza. Atangiye kwibuka ko kwa perezida yigeze agerayo kuva na mbere. Ubu igisigaye ni ukumenya ninde wamwiciye se nande. Urakoze cyane na nyina. Uko umusore arimo kwibaza, nyiramutemba araza aricara, gitangira kumujijisha. Blue House yari imeze ite se? Iyo mu Banyamerika yitwa White House, iyo muri Korea y'Amajyepfo bayita Blue House, bazitirira amabara. Iwacu bayita imisozi igihumbi house. Ndagira ngo tugire aho tujyana. Tugiye he se? Gufata fresh air. Wumvishe ahantu fresh air zituruka? Ngo tugiye gufata fresh air, ngo tujye gufata fresh air. Fresh air ni ibiki, bastard? Ni akayaga rata, akayaga katavangiwe. Yaramwiye turi gufata fresh air, bakananga iyo ubabajije fresh air icyo aricyo, ngo reka ndi umufrancofone, nabyumvishe niyo ngaba bagiye gufata ka fresh air. Ko umusore ahantu azanye umukobwa ni ku kigo cy'ababikira. Nta kindi kinzanye hano, hari amakuru mashaka. Nageze hano mfite imyaka 7, niho nigiye amashuri yanjye abanza, hanyuma mpava njya muri college. Nanone ahantu naje gutura bwa mbere njya kwibeshaho ni hafi y'iki kigo cy'imfubyi. Nta na kimwe nibuka cy'uburyo nageze hano, niyo mpamvu yanzanye hano. Umusore kumbe yarezwe n'abapadiri disi. Dore padiri bitanu, do nguriya n'igihushi mu mutwe. Mwana wa urakaza Michael, yamwitaga Michael. Nakeka ko wanyibagiwe. Undi atunyihangane, ni padiri wamureze. Uyu ni inshuti yanjye, turakorana. Navuye mu mahe, baransezereye, hanyuma nsigaye nikorera ku bisanzwe. Banyita he? Umvishe izina ry'umukobwa, bamwita he? Hano ndongeye ndakunze. Ukunda se kampani ukorera? Undi ati cyane. Yabeshye padiri ko afite indi kampani akoramo, ngo atakira umusirikare, kumbe ni NSS. Padiri, hari ikintu ushaka kubaza. Padiri atega ugutwi n'igihusha. Hano nahaje, how did I end up here? Ababyeyi banjye bari bameze bate? Niba hari icyo wibuka wanyibutsa. Umusore muto, kuva na mbere ntiwigeze umbaza ibintu nk'ibi ngibi, ni ukubera icyo waje uje kubimbaza unganura? Nyakubahwa, unyihanganire, ntabwo nigeze mbitekerezaho kuva na mbere. Nagerageje kubyirengagiza kuva na mbere, nirengagiza byose byambayeho, ariko sinzi ukuntu byanjemo, nta na kimwe ariko nanone nibuka. Nanjye birantungura, kuko igihe cyose nakoze sinigeze nibaza ku babyeyi banjye. Nabitekerejeho ubu. Waba uzi icyambayeho? Kumbe dore kanyira mutemba nshyushyu. Dore umukobwa ashaka ukuntu areba neza sha. Dore umukobwa ureba neza. Abakobwa b'igahanga mwakope hano mwukapfamwe. Umusore muto, wamaze igihe kirekire hano, nta jambo na rimwe ushobora kuba wavuga kuva twakuzana. Umwaka warinze uhita uri mu zindi mfubyi, nibwo watangiye gusa naho umenyera kubana n'abandi bantu. Ubwo ufite imyaka 8, waje ufite 7, nta jambo uravuga kubera ababyeyi bawe ngira ngo bahuye n'ikibazo. Ureba umusore baramubwiye, arangije avayo aza hakuno kwa Bikira Mariya. Wamenye se amakuru yawe ni biki? Nta makuru padiri nawe afite. Bitangaje kubona NSS, ikigo dukorera nicyo, nta bintu bikuranga bafite, nta mateka yawe. Bikira Mariya, byaba ari sawa gukunda umuntu utagira amateka? Araza Bikira Mariya, undi nawe arahagera. Bagushubije iki? Ngo nta tandukaniro byatanga, waba ufite amateka utayafite, twikundanire. Padiri kumba agiye ku ruhande, bisa naho hari ibintu yibutsa, arimo arambaza buri kanya. Ah, ndabyumva, ugerageze umuyobye ntagire icyo amenya. Abayobozi be, dore wa musaza yitaga vice director, vice directeur w'ikigo akorera cya NSS, yavuganye na padiri. Padiri aramubwira ngo umusore yageze hano arimo arabaza ibintu byinshi. Vice directeur akomeza kubyibazaho. Icicana kirashaka kuvumbura amabanga. Hari ijambo wakiriye se ry'iki? Inyubako ya perezida barashaka kukubona. The Blue House is asking for you. Perezida arashaka kubonana nawe. Uyu kumbe niwe wungirije uyobora NSS. NSS imaze igihe kirekire ndetse cyane. Natekerezaga numva ko bitari ngombwa ko NSS, icyo kigo, cyakomeza kubaho. Ndakeka tugifunge. Nyakubahwa, ntabwo ibyo ari byo wabihitamo. Iyo dukoze icyo dukora, dushyira ubuzima bwacu mu murongo, tujya gukora ibyo perezida yakabaye aduha mu mategeko. Ibi ngibi ni mwe mubifatamo imyanzuro nk'abanyapolitike. Nyakubahwa perezida, reka nkubaze ikindi kibazo cya nyuma. Perezida ngo paka kiri mu buyobozi ntari nazamo, hari gahunda yari yatangijwe yo kubaka ibisasu bya kirimbuzi, kandi koko twigeze tubihagarika, byabayeho turabihagarika. Niko bimeze nyakubahwa, nabyumva. Ubwo rero naje mu buyobozi bushyashya, nashatse kugira ngo Abanyamerika bumve ko turi kumwe, ni nabo batumye tuva kuri ibyo bisasu. Niko bimeze? Undi ati niko bimeze nyakubahwa. Iyo gahunda n'abagombaga kubyubaka baracyariho. Ndagira ngo twongere tubisubukure bushyashya. Twarabihagaritse, ariko ubwenge bwagomba kubikora ntibwahagaze. Siko bimeze? Undi ati cyane president. Iyo gahunda bagiye kongera kuyisubukura. Ubwo Korea y'Amajyaruguru irimo kubaka ibisasu bya kirimbuzi, kuki Korea y'Amajyepfo itabyubaka kandi iy'Amajyaruguru wari umwanzi wayo? Shefu arimo arabashaka kandi nimwihute. Kuki mwihute? Watubaje kutubona nyakubahwa, bambwiye kubaha ikiruhuko. Bayaya akaruhuko kubera gutabara ubuzima bwa perezida, mugiye kujya mu karuhuko. Barishima bataye president. Mugiye gukora iki? He, ugiye gukora iki? Nanjye simbizi. Kumbe he arimo arandikira hakuno kananga w'Imana, akira urwandiko rwaziye muri shikerete, igiporeza shikerete kinasoma. Ngo twigire mu Buyapani. Hano bari muri Korea, bagomba gufata inzira bakajya muri Japan mu kiruhuko. Ewana, tugende kabisa, tugende, urumva, tujyeyo, urumva. Shanghai, China. Yego, ndaje mbikore none ahangaha. Kumbe mu Bushinwa hari umugabo wasaga nawe arindiwe mu Bushinwa, ni Umunyakoreya y'Amajyaruguru. Hanyuma uko arindiwe mu Bushinwa, hari undi wakiraga amabwiriza, barimo no kumuha ibyandiko, bamwereka amafoto y'uwo mugabo urindiwe mu Bushinwa. Dore abapagasi bamurinze ni Abashinwa. Hano ni muri China, tuvuye muri Koreya mu kanya. Koreya kicaye telefoni. Yego, halo. Barashe umuntu kuri telefoni, kimagira ubwoba, ni uwo muri Koreya y'Amajyepfo. Bamenya aho turi, tujya guterwa. Uravuga ibiki, nyakubahwa? Mushake hadu yagiye kuza hano, baraza kungirira nabi. Halo, abasutamye muhaguruke. Halo, muranyumva? Over. Raka pagasi bumwe mu badiplomate ba Koreya y'Amajyaruguru bari muri Koreya y'Amajyepfo, bari mu Bushinwa, asa naho yatatswe. Dore abarinzi ukuntu barimo gushakisha umwicanyi. Genda utegure imodoka we, tuvane hano nyakubahwa. Isaha iyo yose baramugirira nabi. Uyu ni umwicanyi, uwamuguze niwe ntazi, gusa arimo arica Abanyakoreya y'Amajyaruguru bari mu Bushinwa. Kera dore umwicanyi. Halo, birankomereye kuko aranyegereye. Halo, agiye kunyica, so nimuze vuba please. Ma Iris list ya Iris list, mwibuke filime yiswe Iris. Ntabwo nzi ibyo urimo kuvuga. Kumbe ni abantu bari ku murongo bariyise Iris. Urwo si urusasu. Hongo Riyongo niwe usigaye, ngo hari uwitwa Hongo Riyongo niwe usigaye, niwe bagiye kujya guhiga. Agomba kuba ariwe ufite list ya Iris. Kwicanyi kari hano. Kumbe hari undi wari uri muri iyo nyubako, ariko mana ugiye kunyica, arakababarira, ni agakobwa. Mbaraga, hello chérie, mu kazi baraguhamagara muri zowani, company iramushaka. Mudamu ntabwo azi ko uyu musaza ari vice director wa NSS. Ni ikibazo ki? Halo, ngo igiki? Hongo Ryong, umwe mu bantu ba North Korea, muri Korea y'Amajyaruguru, bazwi neza ko bari muri gahunda ya porogaramu y'ibisasu bya kirimbuzi. Hanyuma arimo arahunga igihugu cye cya Korea y'Amajyaruguru, arimo aradusaba ubuhungiro, arimo aradusaba kugira ngo tube twamuha ubuhungiro kuko agiye guhunga Korea y'Amajyaruguru. Azi n'ahangaha muri aka kanya ari muri Hungary. Hungary, aho ngaho ni mu Burayi, niho yahungiye. Ni umuntu ukomeye cyane wa Korea y'Amajyaruguru, umuganga ukomeye mu bakora ibisasu bya kirimbuzi wari muri Hungary. Arimo arasaba Korea y'Amajyepfo ubuhungiro. Bagomba gushaka uburyo bamuvana muri Hungary. Ikipe zo kujya kumuvana muri Hungary rero, katurore, Korea y'Amajyepfo igomba kujya kumutabara kuko abandi bari mu Bushinwa bo bapfiriyeyo, akita Japan. Tuvuye tukava kuri ba bamwe babiri, bo bari bavuganye ko bagiye gufata akagendo ngo bakajya kuruhukira Japani. Urukundo zirahari, ngabo barakundanye, katurore. Mbega aba baracyari mu rukundo rwabo ko bagatembereye, kumbe igihugu kirabakeneye, barinda kubaza mission, katurore. Batunguwe n'ahantu bageze, igikobwa cyo cyaratunguwe rwose, kirabivuga. Mbega ahantu heza! Uzi ko iyo uhagaze mu idirishya ureba amazi? Mugenzi we kumbe yaryamye kare. Yewe, ushaka kujya gukaraba bombi, kuki utekereza ibintu bibi gusa? Ariko ato ese we barakorana kaho kawa ruzingo. Bakomeje urugendo. Hano bari ni muri Japan, ahantu hitwa Akita. Ngabo muri Akita bari mu rugendo, barimo kugenda bahura n'udukumi twiga muri segonderi. We uyu kumbe iki Japan arakizi gikeye. Agakobwa nako karamubwira, ni bwa bwana buba bumaze kuba ubukumi bambaraga. Muratekereza iki? Bwarebye hakurya, umusore uri kumwe n'umukobwa urimo kukabazaga, mbega umusore mwiza! Kumbe ngabo ko barimo kugenda bashatse n'icumbi, bashaka ahantu bajya gufata kuruhuka gutoya gukeya. Kumbe hakuno ku biro byabo ibintu byashyushye. Hari Umunyakoreya y'Amajyaruguru uri mu gihugu cya Hungary, uri i Burayi, wasabye ubuhungiro muri Koreya y'Amajyepfo. Abakomando bagomba koherezwayo ni wa musore na wa mukobwa bibereye muri Japani. Dore mugenzi wabo ni wenyine uri ku kazi, nibo basore bizerwaga, katurori. Musore muto ugiye kujya muri Hungary byihutirwa byenyine, ehe, ndetse na mugenzi wawe ntabwo bashoboye kuba baboneka, ariko ibyo ari byo byose baraza gusangayo. Turaza kubohereza baze bagukurikiye. Uraza kubona inshingano zawe nuramuka ugeze muri Hungary, nibo bari buguhera akazi. Arakabasi Umunyakoreya y'Amajyaruguru kandi aho ari muri Hungary asa naho arinzwe n'ingabo za Hungary, bivuga ngo Abanyakoreya bagomba kumushimuta bakamwibayo. Dore abandi bari kuba batumwe, dore abantu bibereye, dore bibereye mu marove. Nta kumenya ko Abanyakoreya bakundana mu buryo budasanzwe. Umwe yagiye mu cyumba cye n'undi ajya mu cye. Hazubura ntacyo, reka mpe kugira. Urakapfa gusa, urakapfa. Yego ko mana, urakapfa nawe, bigira isoni shawe. Ntabwo namenye ko ugiye gusohoka, nanjye ntabwo namenye ko ugiye kuntera umwaku. Filime iraha. Barungurutse hakurya ahantu ashakize he shawe? Umusaza ufite imyaka nk'iya Oscar ari hakurya mu mazi n'irikambwe rye. Fitwa abagiye abajyayora ko mbona nabi, ibihushi bicaye mu mazi bifite isoni byombi. Ayiwe, ayiwe, kumanura uruzingo. Bibira urajya mu mazi cyane, ujyamo. Ngiye kujyamo. Wakuyemo se umuhumetso ukajya hanze ukajyamo? Natekereje kujya muri aya mazi aho kuyabonye ajyemo nyicaremo wese, reka mbishyizemo ibirenge. Mwana ufite isoni, ndumiwe, sinari nzi ko abagabo mugira isoni. Kubera iki? Ntituri bene Adamu se? Umukobwa arakibanziriza, kamutinyure mbaraga mbara kanura cyane amaso yaragiye gukuramo. Kumbe. Ka gakobwa kamwe bahuye kava ku ishuri ka kangavu. Mwakoze cyane kuza iwacu mu icumbi. Banyita Yuki. Umeze ute, Yuki? Agakora ku itama. Eh mwana we, ayiwe, kariruka binywera agakawa. Mbega afite intoki shaho, afite intoki. Filimira hakuno barakwereka, kumbe abandi babahamagaye he, ndetse na mugenzi we Kim bababuze. Ntabwo bivuga ngo akazi karahagaze, nibakomeze bahamagare, bagerageze nimero zabo. Kumbe abo bahamagara bibereye hakuno mu rukundo, bari muri love, batangiye kuganira nk'abantu, nkuko mubizi abantu bakundanye. Umwe atangira kuganira undi ukuntu yinjiye muri special forces. Ni umusore uganira umukobwa special force ukuntu yayinjiyemo. Igikobwa cyicara cyivugisha: "Wari uzi ngo ndakwica nyewe?" Mbara. Aha man, ndakugonze, ndakugonze, nkubita umutwe urebe ahantu umutwe wera. Bawuhondana, ushobora guhera hasi cyangwa hejuru, ukatureba aho uhera. Ndaza nkuhonda akananwa, urumva nkurikizeho, urumva ni urukundo cyane. Ibindi oya, banza wontera umutwe gusa, ibindi bize kuza mu nyuma. Nkubita umutwe, honda se. Ntabwo gukubita umutwe jewe urukobwa, ntabwo ibigabo nk'ibi usanga gifite super glue ku gahanga, wahondaho bigafatana. Ntabwo mbabaje sha, barakubeshye, ntakongera njyewe. Barakwereka turi muri ni Barato, nini hehe ngo ni Barato, Hungary, Hungary hano ni i Burayi. Kumbe dore abarinzi b'Abanyahungary, bamwe barinzi b'Umunyakoreya wasabye ubuhungiro. Ni umunyapolitiki, politician. Nta nubwo ari ibyo gusa, ni umunyasayansi, nuzi gukora ibisasu bya kirimbuzi babikorera Korea y'Amajyepfo. Hagarara sha, urinde sha, nguriya sura. Baramubonye, uyu ninde? Niruje kumushaka, nguriya arebye hakuno uturyo bagize neza, akafungutsemo uruntu kazamuka mu kirere, imyuka isinziriza abantu baravurura. Kumbe dore na wa mugabo yashakaga. Banyita Wu, turuka muri Korea y'Amajyepfo, ngwino nkuhungishe mvane hano iki gihugu cyagutanga. Kabasi special force commando ni wa NSS. Fata kasike nkwereke, urira tevisi abashinzwe umutekano ba Hungary. Aha ni i Burayi, muri Hongoriya, mu Gifaransa ngo bahita Hongoriya. Mwana wa, ufite imyaka ingahe? Kuko n'ibintu nk'abantu bakuze muze urandutaho gatoya. Yaparitse ku mazi, arangije amutwarira mu bwato. Bagiye kuhagera ibintu birangiye. Mwana afande aratwica tu, yaramucikishije ko yakamujyanye. Kumbe muri Japani hari abagiye mu butembere. Ngaba babiri uko barimo gutembera, ntibaramenya mugenzi wabo wa gatatu ko ari mu ntambara itoroshye muri Hungary. Katurori mwireba, indi nayo irimo irandika ibintu ntazi ko. John we, he ni jyewe, ndagukunda kuva twagera inaha, numva rwose njyewe, urumva aka kabuto karuti, urumva niko kabuto ka mbere abonye kuri iyi duniya. Uri akabuto kabisa. Kumbe uru ruraporeza iby'urubuto, ntabwo rubyitayeho. Mwana, uru ruzingo wambwiye imitombo kumera nacyo cyahashye hakurya, gifitemo ibintu mu gikapu. Umukobwa yamenye ko cyamuzaniye kado, kiracyarya, cyagize isoni zo kuyimuha. Iki ikize urashaka ikindazi se? Wikwigira umuswa, ariko mpereza biveho, sibyo? Mpereza ibyo umpereza, ndabizi wabinzaniye, zana se. Nta mpamvu zo kugira isoni, ntugire isoni. Ubundi chéri wawe, uri chéri wanjye, urumva mbese rwose niba nari mfite n'umuntu ariko waramunyambuye, ubimenye. Kumbe cyaranguye ibikariso byacyo. Ushaka kwambara ibikariso se? Nta kado rwigeze rumugurira. Umukobwa yibeshye, asutse agakababaye shawe. Umukobwa yasaga n'ubabaye, ntirwamenye n'ibijya mbere ko umukobwa arababaye koko. Urabona bisekeje se? Wikwigira umwana, ariko urimo urakina se cyangwa uraganira? Urakomeje. Umukobwa yasigaye ababaye shawe. Cyangwa rizari waka, ni ubwa mbere abonye uruntu rutazi gukunda. Uzi ko rukunda, rugakunda gikomando, gukunda murya amandazi gusa, munatembera, nta bintu byinshi. Rukunda nka Sergeant Robert, ngo yanze kujya mu gikombe cya Guma Guma, ngo ategereje cya wisiki, yewe ngo yanze igikombe cya Primus, ngo ba John Paul ntibajya gukiranirayo, ngo ni icy'abana, ngo nibazana Guma Guma Primus, I mean Guma Guma, ntuza wisiki. Serara aho yagiye, yaragiye, arongera aragaruka, nibazanye noneho kado ya nyayo. Ahubwo aracyarakaye nanone, ntacyo uzanye mu maboko, you are empty handed. Yewe yewe ye, mu maboko se ntakirimo kumpora ku mutima? Ahubwo reka ese technique shikerete birahagije, urukundo zirahari. Narumbiwe kabisa. Heri dore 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 dore. Naringiye buriya umujura sha, ibisambo birafatwa shawe. Uzi kwiba sha, ukiba ku manywa. Nari ndimo kujya hakuno ino, nari ndimo kugana hino, kubera rwari rugiye kwiba sha, rwari rugiye kwiba rwanyagupfa. Urimo guseka ikiza? Uzi ko ni mu gitondo, ariko wagira ngo nibwo bakiryama. Abantu bakuru mwakwize kujya muryama mumeze neza, mugakanguka. Ibikorwa bya nyakariro na kiradiya gikanguka sha, cyashigishe mu kanwa sha, igikoma kigera mu matwi. Ndakubwiye ngewe buriya, ariko abantu makuru ngeze simbizi, nakoro simbizi. Dore umukobwa ukuntu asinzira neza. Iby'iwacu, umugani wa yandirimbo, ugira gutyo ukabona igituna kingana nk'igipfunsi. Bari muri Japan. Umukobwa araporeza, arashonje bya cyane. Ubwo rurirebera gusa, rya ibiryo byawe. Ni ubwa mbere mbonye baranezerewe sha muri Japani. Mwibuke neza ko barimo kunezerwa, mugenzi wabo ari mu gihugu cya Hungary, ahangayitse wenyine, ari mu kazi. Umusore ni umusirikare n'umukobwa ni umusirikare, barakorera umuryango wa NSS, ni urwego rushinzwe umutekano. Nk'uko muzi inzego zishinzwe umutekano, haba corps defense, hakaba local police, hakaba abanyerondo, zose zigenda zifashanya. Banabona ba NSS gusa aho bari bagiye mu karuhuko, igihugu cyabaye akaruhuko, bibereye muri Japan, abarakibereye muri love. Bantu badakunda, mutangire murebere hano. Ayiwe data we, ayiwe Korea, dore ingabo za Korea. Uyu mumwibuke, cyagiye minisitiri w'abaraswa. Uyu mugabo niwe wari ukuriye umutekano wo kurinda minisitiri w'intebe wa Korea y'Amajyaruguru. Bari muri Hungary, niwe yarasiwe. Ibintu biracyakururana muri Hungary, sindamenya ikijya mbere n'iki. Abagabo bari hano, bibuke neza filimi itangira uriya musore tubonanye n'umukobwa araswa. Bagiye kugera hano nanone basanga kandi hari undi Munyakoreya wari uri hano, Umunyakoreya y'Amajyaruguru wajyanywe, yararinzwe n'ingabo za Hungary, zishwe arajyanwa. Iki ni igitego kuri bo. Abanyakoreya y'Epfo bavuye muri Japan barabashaka mu cyumba cy'inama. Ngabo nibwo bakiva muri Japan, bagiye kugera hano basanga ibintu mu biro byashyushye barahageze. Reka nze mbahe briefing, kanze mbahe briefing. Mwabyagendeke bite mwebwe? Niba mugiye no mu kiruhuko, mujye musiga imirongo ya telefoni yanyu ifunguye. Babahereza amatike y'indege, ayo ni amatike y'indege abajyana muri Hungary. Babaha n'ishusho y'umugabo bagiye kureba, barakwereka ikindi. Nta kindi bakoze, ni ukujya kuzana uriya mugabo muri Korea y'Amajyepfo. Kumva inama ikomeye y'abayobozi bakomeye, harimo na perezida w'igihugu. Bari bicaye barimo kuvuga kuri uwo muntu bagiye guha ubuhungiro muri Korea y'Amajyepfo avuye muri Korea y'Amajyaruguru, niba nta mpinduka byaza kugira mu bihugu byabo, ibibazo bigakomera. Ba basore bagezeyo, umwe agihagaze hari umutunze ikintu mu mugongo. None mugenzi we, unsubize ibibazo uko mbikubaza. Ntaramureba, yumva ikijwi: "Nutansubiza ndakwica." Mwagiye muri vacation, mwagiye mu kiruhuko, twagiye muri Japan ahantu hitwa Akita, hari uwo mwajyanye? Shaka ufase, subiza bastard. Salama Beach najyanye na he inde? Kumbe byo byakundaga he, byari byiza se? Birarenze wangu, birarenze. Ngo birarenze, kumbe byahehe. Uruzingo rw'umwojo rwananiwe no gutanga ikintuza igikado. Najyanye na he? Sinakubwiye ariko we wakangaga nde? Kumbe cyari kimutunze ibitoki, kibeshya ngo n'imbunda. Urakeka gukundana n'umuyobozi wawe biba ari ibintu bifatika neza byumvikana? Ibyo birakureba nawe, shaka umuyobozi ukunda. Urumva kuki? Ntabwo ujya urumva umukuru w'umudugudu warongoye meya, kandi meya ari we mugore. Biri biraha, umukobwa yasanze birimo kuganira ni bya mushuti, barakuranye, bameze nk'abavandimwe cyane. Kuri uyu musore Kim n'uyu nguyu Wu Kim, yavuye mu kigo cy'imfubyi mu bapadiri, nabi wabo yarazi umuvandimwe n'uriya bakuranye mu gisirikare, special force. Barongeye bajya mu rusengero kwa Senkimiri waho wo muri Hungary, babona wa mugabo noneho bamaze kumuhungisha, bamuzanye mu rusengero rw'abapadiri. Mwumva munsige jyenyine n'uriya mugabo, mbanze mwigeho, turebe ko atagenzwa n'amabi, tutamubonana mu gihugu cy'iwacu, tugateza intambara hagati y'ibihugu byombi. Korea y'Amajyaruguru n'iy'Amajyepfo na n'uyu munsi birebana y'ingwe. None dore hari uwasabye ubuhungiro Korea y'Amajyepfo avuye mu y'Amajyaruguru. Aba bagombaga kubanza kumwigaho mbere y'uko bamumanura mu gihugu cy'iwabo. Urebe filime hano yiswe Iris. Wafashe umwanzuro ukomeye muzehe. Mva igikobwa, uyu mukobwa ni umuhanga, arabanza akakumenya mu mutwe. Nta kindi kingenza, ndashaka kumenya impamvu ituma urimo gusaba ubuhungiro mu gihugu cy'iwacu, kandi ninkubaza nyakubahwa wihangane unyumve. Umukobwa yatangiye kumubwira ahantu yigiye: warangirije kwiga mu Budage, ndetse wari umuhanga mu mashuri yawe. Yabanje kumwigaho. Uyu mugabo ajya kuza, isaha wambaye imaze nk'imyaka 20 kandi igaragara nk'inshyashya, ni original. Impinduka zisa nawe utazemera mu buryo bupfa kuboneka gutyo. Ndizera neza umuryango wawe wari urimo ko wakwemeraga cyane, ndetse nawe uwemera. Ishyaka ryawe rya Labour Party naryo ryarakwemeraga cyane. Wiyemeje kubita maze ukava mu gihugu cyawe ukaza iwacu. Umukobwa kabanje kumubaza ibintu byose, karabizi ku murongo. Umukobwa ni umuhanga, gahita kamwereka amafoto y'umudamu n'umwana. Nuramuka ufashe umwanzuro, uzi neza ikiri bube kuri Glorioza na nyina mama Glorioza kubera umwanzuro uri bufate. Urabizi neza ibyababaho mu gihugu cyawe wabasizemo. Yego honkore, wumvishe ukuntu mu Gikoreya bavuga ngo yego honkore. Nyakubahwa, gusuzuma umugabo birarangiye, batugaruriye amabwiriza. Ubwo munzi igihugu cyanjye cya Korea y'Amajyaruguru, nkaba mungiye iwanyu, mu rwego rwa politike impinduka ziraza kuba zikomeye cyane. Muratekereza iki? Murakeka muraza kumvana hano tujyane tugereye amahoro? Ntabwo ari byo twakwemeza nonaha nyakubahwa, ihangane, turagiye gukora ibishoboka. Urakeka araza kuza se? Ndakeka araza kuza. Abagabo sha bafite uburyo. Ubu rero naramukaze azane n'abariya basore, kandi ndizera ko ari buze. Vice director, hari uwaje kumureba, wa mukobwa ushinzwe protocol. Perezida arimo arashaka kuvugana nawe. Zinda none mubonane, zewe turaza kuba tuvugana. Banzayo, uyu musaza ni wa wundi uvuga ahengetse umunwa. Niko, banza utambuke muze kuvugana, zewe turaza kuvugana, nta kibazo zihari. President, ngiye kwemerera uriya mugabo ko winjira muri iki gihugu cyacu. Nyakubahwa, impinduka muri politiki zirabaza, ndabizi. Hongo Riyongo, mureke tumuhe ubuhungiro, ndashaka guhura nawe, kandi nanone ni ingenzi kuri twe. Natwe niba tugiye kurema ibisasu bya kirimbuzi nka Korea y'Amajyaruguru, ndagira ngo kandi icyo gikorwa tugisubiremo, dushakire abahanga bose bashoboka muri iki gihugu cyacu, natwe twitegura intambara. Arakabasi mugabo bamuhaye ubuhungiro. Tasa muri hangara, ahantu umugabo yari ari, barakwereka ba basore bagomba gufata inzira maze bagahita bamanukana muri Korea y'Amajyepfo. Abasore kumva ko bagahagaze ahantu barindiye wa mugabo, ntabwo baramenya ko barimo guterwa, ko ubuyobozi butari bwatubwira se ngo tumanure. Bimeze bite? Bari muri hangare mu Burayi. Filime yiswe Iris. Hari uwambwiye ngo mwagiye muri Japani mu karuhuko, nibyo se? Ni Kim wakubwiye undi ati cyane. Mana nyagasani, ni gute umusirikare yavuga cyenyege? Ubwo nta kindi yakubwiye? Yambwiye ko mwenda no gushyingirana. Uruzingo rw'umwojo, nibyo namubwiye se nyine, nabimwemereye. Harakapfa yishwe n'uburoro. Oya, niba cyenda gushyingiranwa none aha, ahari ni umunsi umwe cyangwa undi, siko bimeze? Ukurikije akazi dukora, ntabwo byorohera umuntu kugira ngo avuge ahazaza he, ariko igihe nikigera bibaye ngombwa nzarongora. Ah, mbese ko ndurusha fraîcheur warwanze? Musore muto, ugira urusengero usengeramo? Do you have any religion? Ugira idini? Oya, nta dini ngira. Ni wa musaza urimo kumwibariza wisabira ubuhungiro. Ah, njyewe mfite idini. Mba muri Korea y'Amajyaruguru, nahise ngira idini. Hari imvugo ivuga ngo ubayeho nk'umuntu uzi Imana biba byiza. Habaye Imana koko, uzabona bwa bugingo buhoraho bwanditswe. Ariko nanone ngo nubwo Imana yaba itariho, ukaba warabayeho nk'umuntu uko uzi ko Imana ibaho, nta n'icyo wahomba, ntacyo guhomba kiba gihari. Bivuga ngo no muri iyi si uba ubayeho neza. Musore muto, nawe rokoka rero. Dore nguwe kado, ni umusaraba Yesu yikoreye igorogota kubera ibyaha byanyu. Haleluya! Nimuzamu umusaraba wa Yesu, arabika umusaraba korohereye gatese sha, ngo ni umusaraba uremereye. Muze, ngwino tuguherekeze, ugiye kumanuka muri Korea y'Amajyepfo. Barimo kugenda bakubitana na polisi yari yabatangiriye yo muri Hungary, bagomba kuyikwepa kandi uyu musaza bakamugeza iwabo amahoro. Katorori, filime isa nabi bw'igitangira, usibye ko yagiye cyane. Ndababwiza ukuri kwa buri minota mike ngo irangire, ko bakamuzanye wa musaza, bamujyanye ahantu hari indege, mu kibuga cy'indege gishaje ku buryo nta muntu ukiyakoresha, na indege cyabo muri Hungary niyo bamuzanye. Basanga indi modoka nanone itegereje, nayo ni iy'abasirikare b'Abanyakoreya y'Amajyepfo bambara gisivili ba NSS, bandi bari bategereje kumuvana aho ngaho. Abamuhagejeje bagomba kumuha indi kipe. Kumbe dore ikipe ije igomba kumwakira hakurya. Hano hantu ko hasa naho ari ahantu hagaragara cyane ra! Yewe yewe, ni Abanyakoreya. Umusaza baramubonye maze muze, urugendo ruhire rero, uragerayo amahoro, utazahura n'imikasiro. Baramusezeye muzehe, basi afatwa n'indi kipe yagomba kumuvana aho ngaho imujyana muri Korea y'Amajyepfo. Ngiyo imodoka mu nzira irimo kumujyana, umusaza imukuye ahantu ikomeje kugenda katurore. Shoferi niwe wabanje kurasa, uwamurashe nawe tubonye bigaragara ko ari sniper. Kumba arahari koko, wa wundi wicaga abantu muri Bushinwa, naho arimo arabahanura. Ka kagabo kareba nabi sha, kishe Abanyakoreya bari mu Bushinwa. Kumva ko barimo kugenda, uyibutse wa mudari wa mugabo yamuhaye, amubwira ngo niba nta dini ugira, kwizerera mu Mana ibaye iriho kuko izaga ubuzima buhoraho, niba nta niriho kuri iyi si, nabwo uzabana neza n'abantu, nabyo ntacyo uzahomba. Kagabo karangije uko uriya musore arimo kugenda yibuka ibyo umusaza yamubwiye. Umusaza kumbe kamugezeho, kagiye kumwica nawe. Kareba nabi shawe, rurinde karareba nka Rafiki. Mereza iki, uzi icyo nshaka, kimpe hano. Aya umusaza karamuhaye, wa wundi kahaye umudari yagiye areba umudari wa musaza yamuhaye, ntiyawusobanura. We, icyo ni iki? Abika neza uwo mudari. Menya ka kagabo kamaze kwica wa musaza ari umudari kashakaga. Bantu bakuru, agace nuko karangiye ka episode ka gatatu karangiye, umusore ajyanye umudari, hari n'undi urimo kwica nawe arimo gushaka uwo mudari. Uyu mudari urimo iki? Uyu mudari ni agatangaza, kuko Korea y'Amajyepfo nayo twasize barimo kuvuga ngo uwo musaza ntibamuzane, kuko ubuhanga bwo gukora ibisasu bya kirimbuzi arabufite.